Yesu ashimwe cyane, Yesu ahimbazwe, turabasuhuje mu izina rya Yesu, aho muherereye hirya no hino, amahoro y'Imana yacu abane namwe, mu byo murimo byose, mu byo mukora, mu byo munyuramo, yego, turavuze ngo Uwiteka Imana yacu ibagirire neza kandi humurize imitima yanyu, kuko muri umugambi w'Imana, kubaho kwawe, kubaho kwanjye ni umugambi w'Imana, ntabwo ari impanuka, ntabwo byatunguye Imana kubaho kwawe, oya, twabayeho kubera umugambi w'Imana. Nje kukubwira rero ngo humura, wowe uhangayitse, wowe ubyukanye amaganya, wowe ubyukanye ibibazo ubona bikuri imbere, urimo kwibaza ngo se Mana kuki, kuki? Nje kukubwira ngo humura, iyakuremye irakuzi, iyakuremye igufiteho umugambi kandi mwiza, ntabwo ari umugambi mubi. Rero turabasuhuje, muravuga nanjye Goretti kuri Mumuriza GB Ministries, amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi wa none rero tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo rega nawe uri ikiremwa cy'Imana, uri umuntu w'Imana. Rero wowe wihebye uvuga ngo ariko ubu njye nabereyeho iki? Ese njyewe buriya kuki nameze na runga runaka? Ese buriya njyewe byapfiriye hehe? Nje kukubwira ngo humura, uri mu mugambi w'Imana, nta na kimwe cyakubaho Imana itakizi. Wavuga ngo se kuki njyewe ndimo komera gutya, kandi ndeba hari abandi bameze neza? Buriya bari bireba bameze neza, nabo hari igihe bamera nabi n'ubimenye, cyangwa nabo igihe cyabo kiba kizaza. Nta muntu ubaho atarwara, adahura n'ingorane, oya, burya buri muntu ahura nazo, buri muntu wese ahura n'ibintu bitandukanye biremereye mu buryo butandukanye. Nta kigeragezo kizakugeraho Imana itabona yuko uzagishobora, izaguhereza imbaraga zikigenderamo, kandi n'ukuri uzatsinda kuko uri kumwe nayo. Yesu nashimwe cyane. Rero tugiye kuganira ku ijambo riri muri Yakobo ibice bitanu ku murongo wa 17, ugakomeza nuhashobora uhasome hose. Nagira ngo ubwire ngo nawe uri umuntu nk'abandi mu mugambi w'Imana, nk'uko Eliya yabivuze. Eliya yari umuntu nk'abandi bose. Mu gitabo cya Yakobo niko hatubwira ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Nagira ngo ubwire ngo ba bandi ubona bakomeye, ba bandi ubona bameze neza, ukabona mbese bo nta kibazo bigize bagira mu buzima, oya, nagira ngo ubwire ngo barabifite. Nta muntu uba hadafite ikigeragezo, nta muntu uba hadafite ikimuhangayikishije cyangwa se kimugoye, gusa kubyakira, tubyakira mu buryo butandukanye. Ese wowe byaba bimeze bite? Uko wakira ikintu nubwo bunini bwacyo nyine buza bukakuremerera, ariko nje kukubwira ngo humura. Nubwo ubona biremereye, nubwo ubona nagaruriro, nubwo ubona utabyishoboza, nubwo ubona ureba hirya no hino ukabona nagutabarwa guhari, ukabona nta mbaraga wabona, ukabona bya bindi byose urimo kubona, nje kukubwira ngo humura. Dufite Imana, Imana yacu irakomeye, Imana yacu niyo kwiringirwa. Igihe cyawe nikigera bizatungana. Yesu nashimwe cyane. Igihe kimwe rero uwo mugabo witwa Eliya arasenga, imvura irahagarara. Ikindi gihe arasenga, imvura iragwa. Erega burya buri muntu agira igihe cye cyo gusenga agasubizwa, ntabwo bivuze ngo buri uko dupfukamye Imana ihita isubiza. Imana isubiriza igihe cyayo. Hari igihe ibona igihe cyageze wapfuka mugasenga, abantu bakavuga ngo ayiwe ngo uriya muntu arasenga cyane, we nguzi ko Imana ihise isubiza, oya, ntabwo Imana igendera kuri bene nk'ibyo. Burya ni igihe cyayo kiba cyageze, hanyuma igasubiza. Ibibona yuko uwo musozi wumazeho igihe kinini, ibibona yuko uwo musozi uwutinzeho, hanyuma ikavuga ngo reka nabare umwana wanjye. Wavuga ngo se jyewe ko maze kuri uyu musozi imyaka myinshi, hanyuma bipfira hehe? Nkamubwira aho bipfira, nawakubwira ngo bipfira hano, dore wagenze utyo, oya. Muribuka aho Yesu Kristo bamubaje ngo se uyu muntu kuba bimeze bitya byatewe n'iki? Ese n'ababyeyi, ubu buhumyi, ubumuga, kumera gutya byatewe n'iki? Ese n'ababyeyi be, cyangwa yakoze icyaha kimeze gute? Byose ni mubyibuka, ariko Kristo yababwiye ngo ukize. Nanjye ndagira ngo mubwire ngo humura. Ibyo uri mucamo byose ushobora kubona uruhare wabigizemo, cyangwa se urwo ruhare warabikoze, ariko dufite Imana ibabarira. Nje kukubwira ngo humura, Imana yacu irakuzi. Humura, uri umuntu nk'abandi, wikwiheba uvuge ngo ariko jyewe ubanza n'Imana yaranciriyeho iteka. Reka, uracyafite ibyiringiro, uracyafite amahirwe, hari icyo wakora kandi hari icyo wahindura. Ni ukuri nje kukubwira ngo komera, shikama, ihangane, tumbira iyaguhamagaye. Ubushize twaravuze ngo
komera ku cyo wabwiwe, komera ku cyo wumvise. None uyu munsi nje kubwira ngo komera nawe, uri umuntu w'agaciro imbere y'Imana, uri umuntu w'agaciro, uri umuntu ukomeye, uri umuntu Imana yaremye mu mugambi wayo kugira ngo izagukoreshe iby'ubutware. Wavuga ngo ese iby'ubutware ni ibi? Ko ndeba ukomerewe n'uko umeze, nta by'ubutware nibonamo. Ariko wowe uko wibona suko Imana ikubona? Oya, Imana ikubona mu buryo bwayo, Imana ikubona mu mugambi wayo, Imana ikubona nk'uko yo ishaka. Abana b'abantu bakureba bakakugera baturiya byararangiye, yewe uyu nguye naho byagenda bite, nta kintu azigezaho. Hakundagira ngo ubwire ngo akenshi abo twumvise cyangwa natwe ubuzima twagiye ducamo, abantu bakavuga batari kuriya bizagenda bitera, uriya yabaye umusazi byararangiye, uriya. Hari ibintu byinshi cyane hanze bakuvuga, hari amagambo bakuvuga, ari abavukanyi bawe, ari abavandimwe bawe, ari inshuti zawe, ari ahantu ahariho hose ibyo bakuvuga, ayo mazina bakwita. Nagira ngo ubwire ngo reka reka, uri mu mugambi w'Imana, igihe nikigera bizatungana, hanyuma babandi bakwise amazina, hanyuma bazikanga bari bibeshye. Nje kukubwira ngo komera, shikama, humura, Imana iri kumwe nawe, uri uw'agaciro imbere y'Imana. Ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura Imana imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Nagira ngo ubwire ngo wowe usenga, wavuga ati se ko nsenze cyane, ko niyirije, ngiye muri ya misozi, ngiye hirya no hino, ariko bikaba byanze. Nagira ngo ubwire ngo komera, igihe cy'Imana kigera bizakunda. Rega, ntabwo buri muntu wese avukira igihe kimwe na mugenzi we. Birthday zacu, amatariki y'amavuko se, twese ntabwo ari amwe. Uyu munsi ni yanjye, ejo ni yawe, umwaka utaha cyangwa se ukwezi gutaha, cyumweru gitaha, buri muntu agenda agira umunsi we. Rero wireba mugenzi wawe hirya yasubijwe, uvuge ngo ayiwe, ngo ubuse ngewe ngabandi this, ngabandi ngo Imana irabumva, ngewe ninyumva. Oya, Imana twese iratwumva, ariko buri muntu agira igihe cye. Niba Eliya yarasenze bikamera bitya, hari uhundi utarigeze asenga, gusa aravuga cyangwa se arategeka cyangwa arahaguruka arakura n'amaboko ye, kandi biratungana. Rero wowe ucika intege, komeza usenge, komeza. N'ubundi nta buhungiro bundi wabona, n'ubundi nta handi wakwigera ubona wavuga uti ngiye kujya n'aha n'aha nshake y'ubutabazi. Benshi bagiye babivamo bakajya kwishakira ubutabazi, ariko ntabwo babonye. Kubera iki? Ubutabazi tubonera muri Kristo gusa, iryo zina gusa. Uwo nguwo witwa Kristo niwe waje aradupfira, umva arabambwa, aca mu kaga kose mwabonye cyangwa mujya mukurikirana mugasoma n'amamuviye mukabibona. Ariko hanze na handi wabona ubutabazi, na hamwe pe, uretse muri Kristo. Rero shika makuru uwo mugabo, umva ntumuveho, nihagire ikiguca intege, nihagire igitumurambirwa, nihagire. Nugira ahandi ujya gushakira, na hamwe wabona. Ahubwo guma kuri Kristo, igihe nikigera bizatungana. Wavuga uti ariko ndagerageje, ariko ndabona bidakunda. Oya, wirambirwa. Nk'uko twavuze ngo nta muntu ugira ibirori kimwe n'undi, ubwo ndavuga itariki y'amavuko niyo kenshi dutandukaniyeho. Wowe komeza wirebe iby'abandi, nubona iby'abandi byatunganye byishimire. Shima Imana, uvuga uti Imana ndagushimiye ko runaka wamugiriye neza, ndagushimiye ko runaka wamutabaye, ariko nawe uri umuntu nk'abandi kandi Imana iragukunda. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza, ntabwo ari mubi, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Kuko umugambi rero w'Imana ku buzima bwacu ari mwiza, twicika intege, twirambirwa, twivuga ngo ayiwe ngo habe n'abandi. Oya, twese umva, niba n'abatubanjirije ijambo ry'Imana tubwiye ngo nabo bari abantu nkatwe, bivuga ngo icyo nasaba Imana yagikora. Gusa aho bitandukaniye ni igihe iri bubikorere. Hari igihe nshobora gusaba bitewe n'uko Imana ibona nitabikora uwo mwanya, hari ikigiye kukubaho. Hanyuma Imana ikagira gute? Ikabikora. Ariko burya kiba ari igihe Imana ibageze igihe mu gihe cyo kugutabara. Rero wowe utaratabarwa, wicika intege, kura amaso ku bantu, kura amaso kubagushinyagurira, bakuraho amaso. Ikibazo kiri ngo duhanga amaso abantu, duhanga amaso ibyo bavuga, tukabiha agaciro, tukavuga ngo umuhanuzi runaka yaravuze, umuhanuzi runaka yarategetse, umuhanuzi runaka, reka. Nta buhanuzi buruta ijambo ry'Imana. Nika nkubwire, hanga amaso Imana, hanga usome ijambo ry'Imana, usenge, utuze. Igihe cy'Imana nikigera, tuzaseleburetinga hamwe nawe, tuzavuza impundu.
tuzavuga ngo data turagushimiye ku byo wakoze kandi n'ukuri ntabwo bizatinda wivuga ngo maze imyaka myinshi iyo myaka umaze ku mana wasanga ari n'umunsi umwe cyangwa se ari igice cy'umunsi rero mu gihe kitari narirarenga komeza shikama ihangane Imana izabikora Imana y'amahoro ibaho umugisha reka dusenge kugira ngo usobanukirwe yuko nawe uri umuntu w'Imana wagufite agaciro imbere y'Imana niba Eliya ari umuntu nkatwe ishyiremo nawe uvuga uti nanjye ndi umuntu w'agaciro imbere y'Imana niba yarasenze Imana ikamwumva nanjye igihe kizashyika Imana inyumve sinzi umunsi n'igihe ariko nzi neza ko hari ugutabarwa imbere y'Imana rero tugume imbere y'Imana twihangane Imana izatugirira neza Shalom Shalom Data turagushimiye kandi turaguhimbaje urero urakiranuka muri byose uri Imana mwami urakomeye inshuti nziza mu byo tuvuga n'ibyo dukora byose tubera Imana mu byo dutekereza tubera Imana Data ndasenze kugira ngo abadukurikiye bose ubakuremo kwisuzugura bakuremo kwigaya ubakuremo kumva yuko ntacyo bashoboye ariko ijambo ratubwiye ngo n'abatubanjirije bari abantu nkatwe rero niyo barasenze bagasubizwa natwe twasubizwa rero mana ndasenze kugira ngo ukomeze imitima y'abihebye y'abateneburutse babona abandi batera imbere bazamuka bakiganyira ngo habe nabandi mwami ryo jambo rituvemo ribavemo aho baherereye hirye no hino ahubwo bizera Imana bamenye yuko Imana yacu ikomeye ikorera igihe cyayo atari igihe cyacu Data ndagushimiye kumshe gusenga buri umuntu ahaherereye umwumve kandi umutabare mwami umurengere kugira ngo asobanukirwe yuko igihe cye kigeze Imana yacu ikora muhaye icyubahiro kumva gusenga kwacu none n'iteka ryose amen amen Shalom Shalom bakundwa amahoro y'Imana bane namwe mwikwisuzugura ahubwo nimwumve yuko Imana yacu ifite ijambo ku buzima bwawo igihe cyayo yego mukomeze rero muryoherwe n'ijambo ry'Imana mwavuganaga na Mumuriza GB Ministries mujye mukora subscribe mukore share muhereze n'abandi kugira ngo dusangire ihumure ry'Imana dusangire guhumurizwa n'Imana uwihebye ubabaye nawe yatabarwa rero wibigundira ngo bibi byawe gusa ahubwo uhereze na mugenzi wawe hanyuma dukurikire icyo umuka w'Imana avugana n'imitima yacu amahoro y'Imana kuri twese